izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, amina. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima ya kwemera bagukunde, twereyeze roho yawe byose bibe bishya, isi izabone guhinduka. Dusabe Mana woheje Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe no gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu, amina. Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Nimugire Roho Mutagatifu n'ingabire ze zose. Uyu munsi umuryango w'iyogezabutumwa rishya rigamije kuvugurura ukwemera no gukizwa ibikomere rwongeye kubategurira inyigisho nanone gukira ibikomere bya Jenoside. Uyu munsi ni inyigisho ya kabiri. Ibikomere ni byinshi, imitima yarashavuye, nta wabivuga mu gihe gito ngo birangire. Niyo mpamvu tugikomeza kugerageza kubana namwe kugira ngo tugerageze kongera gukora urwo rugendo, kugira ngo turebe uko umuntu yakongera gusohoka muri ibyo bikomere. Ibikomere byaranze abana b'Abanyarwanda, ibikomere byakomerekeje igihugu, ibikomere byinshi bigikomeza kugira inkurikizi ku muryango w'abana b'igihugu. Ibikomere ni byinshi cyane. Urugendo ruracyari rurerure. Ibyabaye n'indengakamere, aho umunyarwanda yicaga undi, aho umuvandimwe yicaga undi, aho umubyeyi yihakanaga umwana, umugabo akica umugore we, abasangiye amateka basangiye igihugu bakicana, umuntu agafata undi agatinyuka akamubaga nk'inyamaswa kandi ari umuntu. Umuntu n'ufite ubumuntu, umuntu n'ufite umutima ukunda, ariko ntago ariko byabaye. Ibikomere byazengereje abana b'u Rwanda. Niyo mpamvu ngiye gutangira ntakamba vuga ngo Mana ugirire impuhwe Abanyarwanda n'u Rwanda rwababyaye. Ingaruka ni nyinshi. Tubona ihungabana hirya no hino. Agahinda ni kose ko kubura abacu, ariko se tuzaguma muri ako gahinda kugeza ryari? Ni byiza yuko twagerageza hamwe n'abandi bose dusangiye amateka kugira ngo dusohoke muri ako gahinda, umuntu yongere yibanire neza, yongere yishakemo amahoro, yongere yishakemo umunezero, yishimire cyane ingabire y'ubuzima. Umuntu avuga ati uyu munsi Nyagasani ndagushimira yuko mfite ingabire y'ubuzima, yuko nasigaye. Nta mpamvu yo gukomeza kubabara, nta mpamvu yo gukomeza kuba muri ako gahinda. Reka rero tubanze dusabire igihugu cyacu, igihugu cyiza cy'u Rwanda cyahuye n'akaga gakomeye. Mana yacu, wowe ugena byose mu bugenge butangaje, ukaba wararemye n'igihugu cy'u Rwanda, girira impuhwe wakira amasengesho tuguturiye igihugu cyacu, kugira ngo umuryango wawe ujijuke kandi ukuyoboke, maze ujye imbere mu mahoro, mu butabera, uha Abanyarwanda urukundo, bongere babane mu mahoro, ya mahoro aguturukaho, ubahe umutima umwe, ubahe umutima utuje. Ibyo byose tubigusabye kubwa Nyagasani Yezu umwami wacu, amina. Gukira ibikomere ni ukongera kubaho mu bwigenge bw'ukuri. Nyamara usanga aho gukira hari byinshi twakomeza kwishyiramo tugakomereka. Twakagombye kuvuga tuti ntago nzongera kubabara ukundi, never again. Nzaharanira kwibanira neza,
nzaharanira kugira amahoro n'umunezero, kuko nta mpano isumba izindi uretse impano y'ubuzima. Ntabwo twirengagije ko hari benshi babayeho mu bibazo byinshi, babayeho baramugaye, babayeho ari inshike, babayeho mu bukene, babayeho bafite indwara zidakira batewe, ariko hamwe n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu, hamwe n'abantu benshi bafasha abandi n'imiryango yita ku bababaye, twabegera tugatinyuka tukavuga ibyatubayeho, maze tukongera tukiyakira, kuko ingabire isumba izindi ni ukuba warasigaye uriho. Ariko ikibabaje kurusha ibindi ni ukuba warasigaye uganakomeza kubaho nabi. Burya iyo shitani ishaka kugushobora, iguheza ku byakubayeho, ugahora mu mateka, ugahora witekerezaho, ariko burya byose bihira abakunda Imana. Ni ukuri Imana ni urukundo, idusaba gukunda, ikadusaba no kurenza, ugahora wumva uganze iyo nabi ikurimo, ugaharanira gukora neza, maze ukongera kubana na bose kandi mu buzima bushya. Kuko iyo urebye akenshi gukomeza kukurura urwango muri wowe, ni kurushaho kuvunika, ni kurushaho gutwara umutwaro utazatura. Nyamara biroroshye cyane kuvuga ngo ndahagaritse, ngiye kongera kubaho, ngiye gukora urugendo rw'ubuzima bushya, nongere nibanire neza, nsohoke mu gahinda, kandi ufashe umugambi, byose birashoboka. Kubana n'abantu bose amahoro, utarobanuye, ntawe wanga, niyo yaba yaraguhemukiye, ntago bisaba ikiguzi. Igihugu cyacu gihora kidusaba kugira ubumwe n'ubwiyunge. Ni ngombwa kwiyunga. Turaza kuza kubona imfunguzo mu kanya zidufasha koko kongera kubaho mu buzima bushya. Ni ngombwa kureba ibintu byose bikubabaza, ukatangira kubonamo mugenzi wawe ubwiza bw'abana b'Imana. Ikintu gikomeye cyane abantu batitaho, badatekereza, ni igitangaza cyabaye mu gihugu cyacu, aho umuntu yabonaga ko isi irangiye. Mpora mbabwira ko nanjye ibyo byose nabibonaga ntaho nahungira, ariko ukagira amahirwe, ukagira utya, ukabona Imana yohereje ingabo za RPF, inkotanyi, ziraje zikoze ibitangaza, zizanye ubutabazi bwihuse, zihagaritse jenoside. Ni igitangaza gikomeye. Icyo nicyo twakagombye kwibandaho, tukavuga ngo dawe warakoze, wakoze igitangaza gikomeye, wongera kwemera ko twongera kubaho, uraturokora, uzana ingabo nk'izo tujya twumva zajyaga zirwanira abanya-Isirayeli. Abantu bakwiye kubitekereza, ibindi byose biza nyuma, ukavuga uti gikomeye ni uko narokotse kandi nta ruhare nagize. Imana yaradutabaye, ikoresha ingabo zifite imbaraga, kandi n'uyu munsi turabona ko dufite igihugu gifite amahoro. Nta mpamvu rero yo kucyangiza, ngo twangize umubiri wacu, ngo twangize ubuzima bushya dufite. Ahubwo nitubeho dusingiza Imana, tubeho tuyiririmbira, tuyishimira ko yaturokoye, kuko n'abacu bagiye bakwiye kutubona turi abantu bakomeye. Jenoside yarahagaze, twongera kubaho nk'Abanyarwanda dufite igihugu kimwe. Ubwoko buva mu marangamuntu, ni ibintu byakomeretsaga Abanyarwanda, kuko hari ubwoko bw'Abatutsi butashoboraga kugira aho bugera, ntubashe kwiga amashuri. Ndibuka nahoraga hamwe n'abandi bose nshaka uburyo nakwiga, ariko nize nshaje nkuze, kuko icyo gihe bitashobokaga kandi ntabuze ubwenge. Nta muntu washoboraga kwiga, hari ironda karere. Uyu munsi ntari hari ibintu byinshi n'akazi,
ariko iki gihugu uyu munsi iyo uri umuhanga uriga uragenda ukidagadura mu mutekano nta muntu ukubuza amahoro. Ese ubundi twiyumvisha iki? Dutekereza iki? Ntitwakagombye gushima Imana gusa tukanezerwa kuko n'utarabashije kwiga n'uwabuze ababyeyi farije irahari, imiryango y'abihaye Imana irahari, umuntu wese afite uburenganzira mu gihugu. Uragenda utekanye, ufite umuntu ukwitaho, nta muntu ushobora kubura ikintu na kimwe muri iki gihugu yabashije gutinyuka akabivuga. Numva rero nta muntu uyu munsi wakagombye guheranwa n'agahinda kuko Imana yaradutabaye. Tureke kuyibabaza, ahubwo dusingize Imana. Ni haleluya. Tubabare ariko twe guheranwa. Tugiye rero gusobanukirwa imfunguzo, ni imfunguzo 5 zigufasha gukira ibyo bikomere, zigufasha guhora wumva wivugurura mu buzima bwa buri munsi, ukavuga uti nubwo nacitse intege, nubwo nahuye n'ibibazo ibi n'ibi, nubwo numva nongeye kuzamura agahinda muri nge, ariko hari ukuntu ushobora kubigenza nkongera nkagira ubuzima bushya. Ariko aho ni ahantu hakomeye hasaba kuba uzi gusenga. Muri aka kanya ndi kubwira abantu bagerageje kumenya gusenga, ariko n'abatabizi nibatangire kuko nta handi umunezero uri. Gusenga Imana iguha byose, ikaguha kwihangana, igaguha kubabarira. Nibyo tugiye kumva muri izo mfunguzo 5. Muvandimwe uteze amatwi, muvandimwe uri kureba, ndagira ngo ufate agakaramu kuko ngiye kuguha umuti. Ni umuti nahawe imyaka 10 irashize, nshoboye guhura n'ikipe y'Abanyamerika y'abahanga, baramfasha, bafasha igihugu, bafasha abantu benshi, batwigisha uburyo ushobora gusohoka mu bibazo igihe cyose wumva ubabaye. Izo mfunguzo 5 gusa. Fata ikaramu wandike, ndagenda mvuga nitonze. Urufunguzo rwa mbere ni ukwicuza ibyaha ukagira ukwemera. Urwa kabiri ni ugutanga no gusaba imbabazi. Urwa gatatu ni ukwanga ikibi icyo ari cyo cyose. Urwa kane ni ugutegeka mu izina ry'ububasha rya Yezu Kristo. Naho urwa gatanu ni umugisha. Ngiye rero kugerageza kuzisobanura mu gihe gitoya mfite. Kwicuza icyaha ukagira ukwemera, ni ibyo byose maze kuvuga. Ni ukwanga icyo Imana idakunda, ukavuga uti niba narishe, Mana mbabarira, nakoze biriya bintu byose ntatekereje, cyangwa se Sekibi yarampanzeho, cyangwa se narashutswe, cyangwa se nari simbizi. Utangire usaba Imana ikubabarire, uvuga uti Mana ubabazwe n'icyo kintu wakoze. Yewe nushaka uturi kuririra Imana uti nakoze amahano. Nawe wabeshyeye umuntu agafungwa atari gufungwa, nawe uyu munsi ikubite hasi icyo kintu ugisohore muri wowe, uvuga uti Mana mbabarira kuko nakoze ibidakwiye. Nawe wicishije abakwiciye, kuko Imana ntago yumva yuko ikiremwa cyayo yaremye hari uwakibuza ubuzima. Ikubite hasi usaba Imana imbabazi. Nawe wakoze ibintu byose bibi, n'uyu munsi ukibeshyera cyangwa watwaye iby'abandi, wowe wavukije ubuzima, uyu munsi ukaba ufite iyo shusho muri wowe uri ku isi, saba Imana. Wowe uhora ukubita agatoki ku kandi ufite imigambi mibi,
yo kujya gutema iby'abandi no kwica abantu, hari abakibifite. Mutekereze uwo mugambi mubi, uhagarike muri wowe, kuko no kubitekereza ni icyaha. Birababaje kuba hari abantu bakica abandi kandi igihugu gitekanye, gifite umutekano, kandi jenoside yararangiye. Nawe ikubite hasi uyu munsi, uhakane kuzongera gutekereza ibyo. Niba utekereza ko hari umunsi uzajya ahantu ukabazwa ibyo wakoze, niba utekereza ko uwo mugenzi wawe uri kwambura ubuzima cyangwa wambuye ubuzima, hari umunsi nawe uzajya aho hantu. Ariko se uzagenda utekanye muri wowe? Uzagenda nyamara iyo migambi uri gukora, iyo migambi uri gucura, Imana yonyine iri kukureba. Kandi koko nta kibi gihera, igihe kizagera wishyura ibyo bibi byose wakoze. Nagusabaga rero kwisubiraho, ugasohora ibyo byose bikurimo, ukicuza, ugasaba imbabazi. Niba uri umukatolike hari uko babigenza, ariko muri ino minsi ntibishoboka. Ariko niyo watakambira Imana n'inyembabazi. Imana ntago yanga abanyabyaha, ahubwo yanga icyaha. Ugomba rero kugira ukwemera gushyitse. Ukwemera gushyitse ni ugukunda Imana, ni ukuyizera, ukirundurira muri yo, ukemera yuko Imana ishobora byose. Hahandi ugishidikanya ukareka gushidikanya, hahandi wihebye ukumva ko Imana itahakuvana, ukemera yuko Imana ari byose, ari Imana ishobora byose. Nk'uko yakuvanye muri cya gihe gikomeye, muri ya mage, muri ka gahinda, ukabona abagira neza, ukabona ingabo zikurengera, n'uyu munsi ya Mana irahari kandi ntaho yagiye, kandi ntihinduka, kandi iragukunda. Imana rero yiharire ubuhangange bwayo, uyemere, wumve yuko ufite assurance mu Mana igihe cyose n'ibihe byose. Urufunguzo rwa kabiri rukunda kunanira abantu benshi: gutanga no gusaba imbabazi. Nagiye nkorana n'abantu imyitozo kenshi, twagera kuri urwo rufunguzo akambwira ati reka, ati reka mbanza nihorere, nindangiza ntanga imbabazi. Cyangwa akakubwira ati ntazo muhaye. Nyamara muvandimwe, nshuti y'Imana, nudatanga imbabazi, nudasaba imbabazi, ntabwo uzigera ubohoka. Uzahora uhambiriye umutima wawe, amahoro y'umutima ntuzayabona. Gerageza gutanga imbabazi, ndetse n'utazigusabye uzimuhe, umuhe imbabazi. Izina rya Yezu rizakubohora. Ndetse wongere utekereze uti nubwo banyiciye, njyewe ndabababariye. Tujya twumva hirya no hino mu magereza, hirya no hino mu mirenge, tukumva hari abantu bababariye abandi. Najyaga numva Padiri Ubaridi akishyurira abana b'uwiceshe ababyeyi be. Hari n'abashakana, ni uko ubatanze imbabazi zirenze, ukavuga uti njyewe ndababariye, ntabwo nzongera gusubira inyuma ntanze imbabazi. Saba imbabazi, tanga imbabazi. Dufite abantu benshi babaye abana b'ibirara. Nkuriya mwana w'ikirara yaragiye atagaguza byose, ariko umunsi aje umubyeyi we yamwakiranye impuhwe, yamwakiranye urukundo. Nguko uko Imana ibigenza. Iyo utanze imbabazi urabohoka, n'urufunguzo rubohora, ukagira ubumwe n'Imana, ukagira ubumwe n'uwo wazisabye n'uwo wazihaye. N'urufunguzo rero rwiza. We kunangira umutima uyu munsi, ahubwo utinyuke, ufate, utere intambwe, ufate iya mbere, utanga imbabazi. Nibikunanira usaba Imana izaguha imbaraga. Tugiye rero kugera ku rufunguzo rwa gatatu rwo kwanga ikibi. N'urufunguzo rwiza cyane, nibyo bita mu Gifaransa deliverance turi gukora. Kwanga ikibi. Njyewe nanze guhera uyu munsi ibintu bibi byose biri mu mutima wanjye.
turacyari kugerageza gusohora ibikomere bya jenoside n'ingaruka zabyo, ukavuga uti ngewe nanze kongera kwica mu buzima bwanjye, nanze kongera gutekereza kugira uwo ngambanira, n'ibyo nakoze byose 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 ugasubira inyuma ukabyanga, ukavuga uti ngewe nanze kuzongera kwiba na rimwe, ukavuga na bya bindi byose wakoze, ukavuga uti rwose mfata icyemezo cyo kwanga kuzongera kugira nabi ukundi. Mu izina ry'ububasha rya Yezu Kristo bigakunda, kuko ni rwo rufunguzo rukurikiraho, ugategeka ukavuga uti mu izina rya Yezu Kristo kuva uyu munsi niba nanze kubabarira, mu izina rya Yezu Kristo ntegetse ko Imana impa kubabarira. Mu izina rya Yezu Kristo nanze ubu burwayi bwose bw'ihahamuka mpura nabwo mu gihe cyo kwibuka. Mu izina rya Yezu Kristo nanze agahinda kose nagize ko kubura abanjye. Mu izina rya Yezu Kristo nanze agahinda kose natewe no kubura ibyanjye, no kuba ntuye aho ntagombaga gutura, no guhunga. Byose ukabirondora ukavuga uti ntegetse byose ko nibimara kuva muri nge ndi bwongere gusubirana ubwigenge. Buriya ntabwo mubizi, shitani iraza ikurira mu bikomere by'amateka ikakwambura ubwigenge, ugasanga waritswe n'ubwoba, ugasanga waritswe n'amarira ugahora urira, ugasanga waritswe n'amaganya, ugasanga waritswe no guhora wigunze, ukavuga uti ntegetse guhera uyu munsi. Muvandimwe, Kristo Yezu akuzwe, wowe unteze amatwi, wowe ugize amahirwe yo kuba uri kuri televiziyo Isango Star uyu munsi, mfasha dukorane urugendo maze dusohore imibabaro yose wowe urushye uyu munsi. Nyagasani arashaka ko uruhuka ukagira amahoro y'umutima. Tegeka uti Nyagasani, ndashaka kongera kwibanira neza muri nge mu izina ryawe, nturyibagirwe kuko ni izina ry'ububasha. Mfashe icyemezo ko ntazongera kubabara ukundi. Mfashe icyemezo ko kuva uyu munsi ngiye kugira indoro y'abana b'Imana. Uzi ko umuntu ashobora kugira indoro y'igisimba kubera yuko ahora akora nabi, kubera ko mu bwonko bwe ahora atekereza gukora nabi gusa. Kuko burya akuzuye umutima gasesekara ku munwa, kandi ibyo utekereza bishobora kukugaragaraho inyuma. Ariko uyu munsi murarushye, ndarushye, ararushye. Oya, bigomba kugira iherezo. Kuva uyu munsi ni ubuzima bushya, nibwo nkwifuriza, ni amahoro y'umutima, ni ukuryama ugasinzira uti Nyagasani, ntegetse ko uyu munsi guhera uyu munsi umpa gusinzira. Ntegetse ko uyu munsi umpa kumva niyumanganyije, ntahora ari ngewe uhora uganya, ntahora mvuga ibitakwiye. Nyagasani arabiguha kandi akaguha kubaho neza mu buzima buzima. Tugiye rero gusoza dushimira Imana, Imana nziza, Imana ikora ibintu byiza bitangaje, igahindura ubuzima bushya kugira ngo ushobore kurangiza igihe cyawe usigaje hano ku isi. Ese tujya tubitekereza, kavuga uti uyu munsi Nyagasani ampamagaye, nagenda niteguye. Buriya Imana yaturagije ubuzima hano ku isi, n'ikimenyimenyi ntawe uzi igihe azagendera. Gerageza gusezerera gukora nabi. Iyo ngabire y'ubuzima Imana yaguhaye kuri iyi si, ugerageze kuyibungabunga, ntupfushe ubusa igihe, ntuyijyane mu biyobyabwenge. Reka dushimire Imana. Imana yumva amasengesho, Imana yumva gutakambira kwacu. Ngiki igihe cy'uburokore, Uhoraho waremye ijuru n'isi arakubwira ngo ambaza izina ryanjye, kuko azagutabara, aguhishurira ibintu bikomeye utaruzi. Azagukiza ibikomere
maze uhoraho nyiringabo aguhe ubuzima bushya. Yezu nyirimpuhwe nagusogongeze ku byiza yakuzigamiye mu ijuru, aguhe no gusogongera umunezero waremewe ukiri hano mu isi. Nyagasani ndagushimiye, ndagushimiye kuko uri Imana y'igitangaza, uri Imana ishobora byose, uri Imana yaremye mwene muntu by'agahebuzo umuha ishusho yawe. Uri muri mwene muntu. Kuri uyu mugoroba ndagusaba kugira ngo imitima yacu uyirokore, uyihumurize, uyomore, uyihe ubuzima bushya, kugira ngo Abanyarwanda n'u Rwanda bose bongere batekane kandi ubahe kukumenya. Ndagushimiye uhoraho, byose mbisabye nizeye mu izina rya Yezu Kristu, amina. Yari umuvandimwe wanyu Agatesi Marie Laetitia Mugabo, ubarizwa mu muryango w'iyogezabutumwa rishya rigamije kuvugurura ukwemera no gukizwa ibikomere, Fraternité ya Kigali. Murakoze. Imana ibaha umugisha, ibaha amahoro ayiturukaho.